Nuko nk'uko umbwiye, Shanta. Nyine niba utazi kuyashaka, ubambaza iki? Njyewe ndayafite, ahubwo wowe uzi kuyashaka. Eh, ndabizi. Okay. Nta kibazo gisigaye. Okay, murakazi. Ushobora kuba Murakazi. nyafite, ariko ukaba ntayo ufite iyavoma. Yego. Ntuzi niba ushaka ibintu, ushaka ibintu. Uravuze ngo? Ushaka ibintu? Nshaka ibintu, yego. Hano uri kugura cyangwa uri kwikopesha? Ndashaka kwikopesha. Iyo wikopesheje uradaboringa kandi ugatanga n'ingwate. Ugurisha angahe se? Ntuzigurire. Baragakopesha si ubwo kubwo wajya munsi ya turuwasi. 300? Mm. Te wowe uko utagaragaza nyasha cyangwa ntazo ufite? Ikibazo wowe wambaye ijipo sha ndende. Ego, iyi ni n'amasa, uzi ko ahantu bari bubone uko hantu. Kambe muri kemo ngiye kubifata, ngiye kubifata. Ese ubwo wambwiye akantu? Mbwira akantu, mbwira akantu. Ese ubwo wambwiye Namwe mbashyiremo sha. Gira akantu uvuga sha. Hello, hano turi muri shoot ya Fiona series, tubakangurira ngo muyitegereze mu minsi iri imbere, turabakunda cyane. Uyu nguyu yasinze, dore si wasinze cyakoze, dore icyangwe wallahi. Ikibazo ufite, wambaye icyangwe, ariko reka ndeke kubivuga tu, reka ise mbireka. Reka ndebe undi muntu hano. Gira ikintu uvuga sha, gira ikintu uvuga sha. Yewe. Wowe nyine. Nanjye ni icyo. Icyo ari cyo cyose. Ntuzi niba ushaka ibintu, ushaka ibintu. Uravuze ngo? Ushaka ibintu? Nshaka ibintu, yego. Hano uri kugura cyangwa uri kwikopesha? Ndashaka kwikopesha. Iyo wikopesheje uradaboringa kandi ugatanga n'ingwate. Ugurisha angahe se? Ntuzigurire. Baragakopesha si ubwo kubwo wajya munsi ya turuwasi. 300? Mm. Ubuse ni iki gifite kidasanzwe? Mbese urumva turuwasi ari menshi? Ese ashaka iki? Nyine mbwira. Mbese Ni ahubwo ushaka iki kidasanzwe tutari kumbona? Lighten up, take me on your magic Ushaka river. amazi? Yego. Ahubwo se wowe uzi kuyashaka? Igura afite? Nyine wowe uzi kuyashaka? Ntabwo mbizi neza, nuko nk'uko umbwiye, Shanta. Nyine niba utazi kuyashaka, ubambaza iki? Njyewe ndayafite, ahubwo wowe uzi kuyashaka. Eh, ndabizi. Okay. Nta kibazo gisigaye. Okay, murakazi. Ushobora kuba Murakazi. nyafite, ariko ukaba ntayo ufite iyavoma. Yego. Shanta, ko nteye ubwoba. Mani zo kunywa. Ko nteye ubwoba. Ngomba gufata behind the scene. Mfashe. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams are like. De nawe barimo guteretana. Mwambwira iki sha? Mwambwira iki? Mwambwira iki? Ese uko mwambwiye akantu? Wallahi mumbwira dore ukuntu musa neza wallahi. Ifoto yagaragara. Oya, ntabwo ari ifoto, ni video. Video. Tuze turebe ukuntu dusa. Oya, musa iyi, ngwino urebe ukuntu usa sha. Dusa n'inyange. Sha, reba kino cyane ukuntu gisa sha. Witwa nde rata, chéri wanjye? Rebe sha. Ngwino kuri iyi teke. Reba ukuntu kino cyana gisa sha. Ngwino kuri iyi teke hano imbere. Ngwino urebe ukuntu cyana gisa sha. Manuka, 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 komeza. Yeah. Oya rwose, no, don't worry, dufite telefone nziza, Imana ishimwe. None se Amata, none se ubwo wambwiye akantu mana? Amata, wampaye interview. Amata, kuri umusitari, wampaye interview. Amata, ko mukundana, mwampaye interview. Ngaho tubaze. Amata, ese ubwo wampaye interview? Ndi umunyamakuru ukizamuka, wampaye interview. Ndayiguha. Ifoto ndayiguhaye. Ariko mana yanjye! Narahambwiye ngo ndayiguhaye. Inyi murakoze. Reka nze no kuri bano bantu. Ushaka ball imeze gute? Murakundana wowe na Emi? Akaboro ka fresh, ariko sinzi none se wanguha gahunda niba ari neza nta. Nzanye umuntu. Ngiye kumanuka. Nkomeze. Nyuma yaho hari icyo bya Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams are like. Emi, cyokoze usa neza man, urimo gusa neza brother. Emi ahora asa neza. Aya, ibyo no kugira ngo agu Oya. Ah, Ntabwo mbivuze ko navuze wowe. Nuko mwasambaye. Sambane n'ibikara. Mu izina rya Yesu. Murazi ko mwicaye iruhande rw'umwana. Ubwo umwana w'Imana aranyaka avuga gutya. Amina. Banazanye ibizibiti kugira ngo utazabikora. Ntukabuze gucunga. Emi, rata nyibwirira akantu rata brother. Umeze neza? Ball umujama twamenye ariko muzima. Yeah, byose inshuti yanjye. Asante sana brother. Wenda kwemera. Yego. Umwe mu bantu tuziranye ku bintu byinshi kandi nubaha. Asante sana kabisa. Uyu mukobwa se arabizi? Ntabyo azi. Ikibazo uyu mukobwa ari mu mandazi, nawe wamenya iki? Rero umwana wo mu batambyi. Wowe uri umwana wo mu batambyi. Nazanye ibizibiti kugira ngo mbabuze kunywa inzoga. Ntugatuma abantu banywa inzoga. Inzoga mw'abana. Yego. Ibintu byose birimo kubera kuri set urimo kubifata. Oya, mwebwe nta mukobwa urimo, nimo gufata ahantu hari abakobwa gusa. Umukobwa ni mwiza man. Umukobwa hano ukuntu ari keza, umukobwa aka kana ni keza byataye. Kwibuka kandi arimbwiye none. Si ubwo mwareka nkabafata? Yereka kubunza amaso. Mwareka nkabafata sha. Yereka kubunza amaso nawe. Amata, ureka kwihisha sha. Ese ko ni muremure.